Non, donc dès que vous commencez à dire, nous sommes héritiers, dit Yaget. D'accord, écoutez, pour moi, qu'est-ce que vous avez fait? Nous sommes dans le jeu, nous sommes dans le jeu. Non, côté. Le cri n'est pas moins de ça. C'est un peu comme ça que vous avez bien chier, comme vous avez dit aussi, les sangs, vous le chantez. Non, bien, je ne sais pas. Si vous avez dit que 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 ndaho nari ndi banda vugana na ariko nari nzi ko ngiye kugamagara mukanya akuri kurambesha no nisuza ndi kuvana tutavuga wari kuzambiye bubas kandi kuzunga kugiye koza okay basi sorry okay so uranchaka yike none ko kugumuma mamagara buri kanya si mwigiye hano no ni grupo ya ndi mu kuye kwirya ubonye hano mwigiye gendo kirenze ubonye eh what Eh? What is the word? Kenyan. Bella, are you okay? I'm okay. Are you okay, man? Don't you see? She's fine, and I'm fine too. Ouchi. Ça n'est qu'une chose qui a été engagée. Je m'arrête comme un nouveau sujet. Nous avons de quoi mettre dans le cadre. Ah, go, boy, go. Quand je vous laisse, go, boy. Ah? Ah, tu n'as pas. Je suis surpris. Akundi kwibuka n'umunsi akujana ngo hari ibintu ngagiye ngo kukugurira kukugurira sinzi byo mwari mugiyemo usohoka wambaye neza uri gukandagira inkandagiro nambaye neza jewe ubwa mbere nari nyibonye inkandagiro cyangwa umura imiba vuzi iri gutamira ahantu hose tare cyagiye kunyerekana iwabo Niko byagenze bari kumubaza kaburi by'isobanuro aza gutereta bwa mbere ya Nike mugihe arari gutereta ntaramwemerera mama yaramwishe hajya turi kuganira hano mama araza aramusanga yaramwishe neza neza ubwo munsi ugundi hano naona n'indi site y'ubukerarugendo turimo muri izi minsi aha nana yishajije nana arahisarije nana nzi ko yisarije ari mu kikara ntabwo nzi ko twigeze gutonda gutonganira hano nkanje nawe ari kumbwira ngo ni nsoke mvabwo kamubona nene iki mu kumurinde sinita ubwo atako Oui,
noneho mbe busanze turi buganira kuri okamo baby ah se wa ni niki kibazo ufite ibintu byose ubundi ubifite kibazo ubundi okay nta kibazo kiri hano ahubwo turi buganira kuri okamo ni shati okamo neza gatoro nje nta okay okamo ni shati ndende Je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. I want to talk to you, bro. About what? About what I'm saying. Okay, go ahead and talk. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Iyo wibutse zira micezo zose zose ukibuka garama yira gose ukagenda ukazirikana urugendo gose muri rusangi gahunda naho rero kunyarimeze
y'urukundo rwawe naye nike ruja gutangira muri bwa bushuhe muri bwa bubobere hanire rugitogota rugicumba umwe yiyumvaga mundi nundi akiyumva mundi umwe akaja rumva rurubavuga ubundi nundi yicometse mu bundi mbese mwihwanyije bukwasi hari ahantu iyo wibutse nga turatuntu wumva gomeza ute koko bamvuze nabi abamvuze bitari byo rero uranyihanganira hagari ibintu nyine byoroshye ari ibintu byo kubyuka nyine ngo wibagirwe ku kanya ndetse n'impamvu ubona akenshi mba nshaka kuganira nawe ntitubivuge n'ibintu byerekeranye na Yannick kuko mba nanga ko nyine tubuza n'izo story nkabikurura nkamukumbura bigatuma nyine mera nabi nubwo mba nihagaze ariko saya ni kenda mukumbuye ngana ntabwo ni kare umuntu wo kwibagirwa kukanya ndetse narwo nshaka no kwibagirwa ako nyine nanone ntabwo wenda nuko nabikubwiye ariko Yannick nimwe twari turi kumwe ndamubaza se uwumva umugore wawe yifuza nyine ko yaba ari umuntu umeze gute aravuga ngo yifuza umugore ukomeye wakira ikintu cyose cyamubaho nyine yaba akomeye kabisa kandi akizerera mu bintu byiza rero kuba nyine ntakunda kwirirwa ndira cyangwa namezi ntabwo ari uko nababaye basi ndi kugerageza ngo mbe umugore Yannick yifuzaga ko ntabawo mba ngerageza gukomera basi kugira ngo nahari abo ntibazi ko afite umugore yifuzaga ko uwo mugore ariko yaba ameze ndikukumva rero mbabara nukanye unyibutse ibintu bya Yannick mbabarira reka simbi kwibutse ubwo nkwibwirire ukuntu ushaho ukara rwa bishingwe shango yishe umuzungu ushaho ukara rwa bishingwe ha uramumenyaga rukara rwa bishingwe umuzungu yaramubwiye ngo yambu rukara nyine ubwo rukumva niba ari rukara ngo ni rukara tu rukara aramubwiye ati yambu n'ukwambugwa abana sha tinje nabya yambu mbagamo niba ushaka no kunsuhuza ndamutsa mu by'iwacu reka ko buranyambusha yambu ni ibiki yagiye kumva yumva simbara ntuzongere kuzana ibintu bya Yannick kuko nk'ubu nyicaye mu nzu yose kukubwira ibintu bya Rukara ndabizi iyo ubabaje umuntu ushaka kuzana izindi story ngo abyirengagize ako Yannick ntabwo ari umuntu wo kwirengagiza n'umunota umwe nkihanganira ingenzi Mano iyo ukomeza kureba gutyo urimo uratuma nanjye nkeka ko hari ikintu cyabaye kidiye kirenze ntimeze neza nkubonye gutya wari umeze nk'uwari ugiye he kwanza nayo ngiye ku ibarabara ahubwo tujyane nawe yego merekeza nta kibazo njyane ko narindi kuganira na vise n'umusanzu turi kuganira kuri wa kama nasibwe ntabwo none wodza kugaruka hanyuma tuvuye tujyane ba sibyo ubundi uzi uragenda utaganirimo si wo wagiye ugabanya ubundi segonda ukamugeze ku muhanda tugaruke yihuta ibarwa dukomeza teresitori ugiye kudutisha bera mani so urumva utangiye ku tugenda ndaje mwana minota mike mbaye yashyizeho uraje uyu muvuna muheto avuye kuri mushiki wanjye ndasindukira uriya mwana
nabibonye ko yadukurikije amaso kazi matu bikode cyakora gahunda iri kugenda sindakoze neza cyane nakora hano buri rekize nuko navi amaze kubibona buri ubura niwe mutanga buhamye ko ndabizi neza kari bubibwire kandi nabyo muze ko nabajya bikibanga none nise urugiye kumanda koko kumanda ese usambwe menyera ndaje kumanda mu gitondo cyo ko afumwe mu actrice mwiza nagira ibona nyina ho sikona nanga byabaye ibyanya byose gusoma ariko bari wabifiri uraho ni ibintu muri shije de bari wabikunza ariko ndiza ko nabo nabikunza ure cyambere turabizi ko nakunda na burabizi ndumira ibintu okay it's okay nubundi rero twatuvuze ko tugiye kumuhanda sibyo katugende dushaka akantu tugura gasanzwe tugende mu gurira akantu tenda ko ari muti okay hano nanti Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
hari ikintu utabonye ushaka ko ndagusobanura ibyo wabonye ni biriya kandi biriya nabyo wabonye bifite icyo bisobanura bise naho bigana aho bigana se simero ufite umusheri banani cyangwa urambishaka niba uba ubahehe niba uba mu misoze niba ubahehe sinzi niyo uturuka ego rijya mbere mvise umukobwa bisa aba boyfriend babiri ngo ratanga ngo ajye kumbyira ko kunda devu nundi mu boyfriend wawe bitwaye iki se kombe nufite umutima w'inzererezira urafata hari ugafata nanga kumva naso ufite uri kuranuka kandi tuko turaganira oya naga rugutuka ndimo ndakubwiza ukuri uri kurambwiza ukuri kwikubona sugura ukunda devu ukamushyira undi mutipe kubiri cyambere neza urabizi ko devu ari umusore utuje yitonda vraiment buri mukobwa wese yamukunda nawe ubwitonzi bwiwe nibwo butuma umugera kandi musore ndeva aracyari mu kazi cyane bamukimbije muganga ni nase baracyakarimo cyangwa bite nagiye kubona arahagaze ashaka kuza mu kazi ngo ufite stress ko ubundi ajya kugenda nabonaga afite stress ari ibintu ari kumisha akongera nkagira ngo ni byacu by'abakunzi yego wenda nakwibwiriye ko mu kazi yuba nta kuhaje kumisha nta kigeze abwira ku kazi nyine ngira ngize muri stress z'akazi zisanzwe cyangwa wenda stress z'abakunzi z'abakunzi zisanzwe yego agenda mbona atamubona mbona atameze neza shaka umuhamaga rero akaza hano tukaba twaganira cyangwa nyamusanga mu rwego tukaba twaganira ntabwo nimba ari gukomeza akazi cyangwa ari gukavamo ariko sofa ntaho bari sasa rero ngo nari ngiye gukora akazi ka devu ubu ni ukuvuga ngo kampani yose uyikoreye ku mutwe akazi k'abandi uri kugakora turimo turi abakozi batatu turi abakozi bane si kumva numvira kampani yanyu rero namwe numva ari ibibazo kabisa iwanyu hariya yaba ari ibishoboka nanjye oke nakicemo ntabwo nasezera wenda nakicemo ibice nka bitanu nkakorera aha nkakorera hariya nkakorera kugira ngo n'ibintu byose bijye ku murongo kongi nanga kubona ibintu biri gupfa kandi noneho nakabaye ndi mu nshingano zo kuba ari njye bakabikemura ndabyumva nyine gusa nta kundi igendo gatomike nyine bro se nyine uhamagare uwo mwana nina umubaze nyine ukuntu ibintu bimeze niba hari ikibazo afite kuba yanze kuza mu kazi ahubwo nkawe iyo uza kuba uri warize ibintu bya finance kanya ukaba urimo hano uri gukora akazi part time ibyo ntabwo ari ibyanjye urabizi nturebye ngo ni amakode ubu ni ukwandika si ibyanjye kabisa gade sawa rero reka none se uragiye koko ariko ntari bigenda nonese ko n'ubundi hari n'icyana kigiye kuza kundeba hano nako ni girlfriend wangiye kuza kundeba genda rero waba umpaye n'umwanya ibiki ni kuba cyandikiye ku ibintu narakubwiye nturi ibyagiye ngo amasomo ntabwo ujye uyafata rero ushatse wakigendera niba umwuka rero azaza akaguhanurira sinzi uko bizagenda kabisa genda uprofitire kuri ka kandi akawe kanina nubwo kakunaniye aho ukeneye kwisubiraho bro abigiye mu kazi nyine urebe uko reka basimbanze nkemura iby'akazi ibyo bindi by'abana turasa ahubwo nshobora no gutaha hakiri kare ariko nazo niho mu masaha cyenda saa kumi hari ubwo ariwe yageze hari we ubu utahe nta kibazo biraterwa n'akazi kaza kuba gahari turi indage pe ni ukuri aya ntaribi bro ngakora ahantu ngende nta kibazo wowe saa cyenda uzongereho ntaribi sawa nyine yego ako ariko nziga nta kibazo nta kibazo yo ajya bidage rwose nese umusore mugihe atabone gushaka nkuri bivuze ngo umusore dukundana yirirwa mu kazi ntamborera umwanya ntambona umwanya wo gusohoka ntabwo dusohokana urukundo kuri telefone long distance love ubundi imaze kubonda wese waharwari bwige n'umubona nga yaje konde ya basi none se wamukatiye ugasigana n'umuntu yako byibuze usu devu namenya ko ufite undi musore bizagenda gute bizagenda gute nese nagiye kubikora nabitekerejeho ubundi ariko muri make ikintu nakubwira wenda sinaguhatiza kuba icyo udashaka gusa devu ni umusore mwiza kandi ni umuntu w'umwizerwa ntago abeshya yakunze abakunze wirinde kumubabaza kandi genda abashyigikiye njyewe I'm proud of you. Ndabizi nzi nuko nzobikoresha.
Ndi kukubona urukundo rugeze kuzuru kabisa. Bella. Ndakwiyamye no. Bella wa Devu. Ndaza nawe giye kubyoza noza yose. Na na postinga kubikuta byose nganya nabyandika nibandika. Niyo mpamvu gaya no mama munini. Usigabona ko ufite n'umunwa munini. Usigari na manego. Ubu n'ibyo n'ibyo washaka kumbaza. Erega Deva afite umunwa mutoya ngiye afite munini. Niyo mpamvu ntawe usomye wane kinini cyane. Yego kumana. Ziku wishitura mugenda n'ugende. Urakefite makuru menshi ushaka kumbwira kuri Deva. Ako usigari maneko. Reka muhamagara aho. Uhamagare ndubundi kumuhamagara Deva. Ndakwiyamye ndakwiyamye. Ushaka gusa ndabashyigikiye ngiyewe. Nzakora ikimwe cyose gishoboka kugira ngo bashyikire bibaye na byiza mwana abana. Ushaka ko ariko se n'ibi byaha n'ubundoka byakunaniye gukora. Ndumva utangiye kunsesereza. Ushaka ko ariko nyine k'ibyo byakunaniye gukora. Nzo banze ibyawe no yedi byawe ucuza mu byacu sibyo? Nakumvishije. Asa turi kumwe na nimbye kumva nyine ukuntu meze menye n'amakuru neza gusa. Proud of you. Proud of you. Nakwiyamye. Ushaka gukusanya amakuru yose yamenye bugamba. Gira ubugamba niyo mpamvu utabyibuka. Nyine mukomeza umbwire ndakumva nguteze amatwi. Mama. Ndakumva mwana wanjye. Abizi ko hari igihe rimwe na rimwe umuntu ajya afata umwanzuro ikakaye ariko akenshi ni uko umuntu wabona nta yandi mahitamo sibyo abizi igihe maze ntakora n'ikinini ikindi ubu buzima tubayemo burahenze bwanganaga nyine nk'ubushobozi bwanjye nkifite akazi ngikora nta kibazo twari dufite urabizi ariko kuri iyi nshuro maze igihe kinini ntakora abe nijana ndi kwinjiza kandi inzira henze niyo mpamvu ni natekereje ndavuga nti nze kukuganiriza ndebe niba wabufasha iminsi mike ukabusubiye mu cyaro kwigiye gitoya mama hanyuma nimara kongera kwisuganya ho gatoya nzongera ngo hamagare ariko n'ubundi kukijyanye no kwivuza nzari ukuru mbigenza n'ubundi imiti igikugerera ho igihe ari ko mwana wanjye ha utisubira mu cyaro koko mama na yandi mahitamo erega mfite kandi nawe urabibona bose we icyakubeshaho ntago nanjye cyambeshaho mama dore ukuntu ibintu bimeze gahunda nafashe iyi nzu ngiye kuyitanga njyewe ndi umusore ntago nabura uko mbigenza ndashaka inzu ntoya mbe nyirimo ingana nk'ubushobozi mfite nonaha ariko ku kazi ntago banyirukanye bibiri bigaragara ku buryo navuga ngo byararangiye ejo cyangwa ejo bundi nimara kugasubiramo ibintu byongeye kumera neza nzongera ngo uhamagare uze ukomeze wivuze byoroshye umva mwana wanjye rero ngite ngo nkuvune amaguru niriwe njye hakurya no hakuno sinshobora kujyayo ubu rero ibintu ni bibiri ngiye kuguha amahirwe ya nyuma urambwira ko uyemeye cyangwa ushobora kuzayakoresha neza no kumbwira ngo hoya nanjye nkafata icyemezo cyanjye amahirwe ya nyuma yes niba ari yampereza amahoro nayemera nayemera okay Harry, ubu uri kumwe na bosi wawe? Oh ya. Okay. Ninde muyobozi hano? Muyobozi. Ni Bobo. Akaba kuriwe nande? Ni bosi wacu umugabo. Na bosi wanyu w'umugabo. Akaba ari umugabo wande? Mabusha. Njyewe ndi iki rero? Ntago ndi nyokobusha. Uri.
Sawa rero ndagira ngo ayo mahirwe ngiye kugwa ndagira ngo unyereke imishahara yanyu yose uko ikurikirana icyakabiri ndagira ngo unyereke ukuntu kampani yinjiza amafaranga yose icyo ni cyakabiri icyagatatu ndagira ngo menye ngo abakozi mwirukanye nabahe abo muhemba wenda bakorera kuri tele nabahe mbese byose byose bya kampani ndagira ngo bime I'm sorry ntago ibyo naviriza umuntu hanze tani kampani pe urakoze ubonye ko ndo hanze navuyeyo mwana wanjye rewe konsa nari mama kaminuza niko nitwa niko bose banyitarya hepfo bose kuvamo kankundi none batangire bavuge ko Kigali yananiwe bavuge kunyirukanye bavuge ngo ese mwana wa kureba amaze gusa neza uyubona uko kuntu nyambika mwana we akasadore ndi nako ndambaye isanza ajya kuyambarira mu giturage akagatenge ubona nambaye nzajya kubyambarira mu giturage kubwizo mpamvu umbwiye byinshi ngo inzu ngo ibiki reka none nkorohereze fite imitungo ndagenda satureho mama banzu nyumve ntaguru hanze ariko izo details zihabwa umuntu uhagarariye abakozi cyangwa wambwiye ngo ikimbere nkubajije ntago ndi nyoko buja uriwe okay rero icyo nanga nagasuzuguro kawe nkubwire ikintu ntiwemere nsikumba nkurikiza amategeko nayo mahirwe naguhaye sinongera kuvugana n'ibintu byinshi nawe nakubwiye ngo ibintu nibibi urabyemera cyangwa ntago ubyemera Ese nibineze ikibazo nini gute biguteza ikibazo njyewe sinduwo hanze bano bakora mu hano bose nabana banje urabyibagiwe yanike n'umwana wanje umugabo uri kuvuga ngo niwe mukuru nawe ni umugabo wanje bose so bishinzwe si we bicaho si we inuza secretaire mukuru hano hanyuma nibineze bibazo se gute se byaguteza ibibazo gute ngabyankurizamo njyewe ubimpe byose nimba ubyanze kandi mbwira sinongera kuvugana nawe amagambo menshi nibaje byamereza amahirwe yanyuma nabikora gusa ariko yes nabikubwiye ko niyo mahirwe yawe yanyuma ntago nahita mbimenya nonaha birasaba ko mbyarongira nganza nkareba ko byose bimeze nkabigweza byose okay kuri email yanjye ntago uyifite ndagize yes uhita ubinyorereza ngiye gusubira ku kazi isaha imwe amasaha abiri ubu bimpaye yes ma'am kandi ntagire umuntu ubimenya none wabyumvise yego nabyumvise wagishe nama ukambwa munyaboneka ngo ndajya kugenda gutya na gutya ntabwo ndabona ndagenda nsatureho ngurishe ndaza turishyura abantu bimbona ngo babe bampema bango dore ngo wabafite amasuka bahagarike guhinga baterera amaso ngo dore ngo uwo mama kaminuza yamanutse ngo yaje se mama risubiza aho uri kuyo mama imitungo utagurishije ndimo kwiga imitungo utagurishije ukirwara uburwayi ko twakomeje kurwana n'ubundi tukarwana ibibazo byinshi twanyuzemo kubizi byose bikagenda birangira bikadusiga turi bazima none ubu ngubu nirukanwe ku kazi nakuze ngana gutya nibwo ngiye gutuma ugurisha imitungo koko umva ikimana yayimpereye igomba kudugira gute ikadufasha ikadutabara ariko tudasebye ntabwo nshobora kujya gusebera hariye filime mama ntabwo ni gari uguseba ni ukuvuga n'ubundi none se mwana we hano nambaraga nkabyuka nkiyuhagira nkiyicarira ngasa neza nkisiga ngacya none urambwiye ngo nimanuke ngende nsubira rero mu giturage risubiza aho urikuye nta n'ibindi nshaka kumbwira rekeraho sinshobora kujyayo okay David uzahana ari Dev baramwirukanye okay ni niwe wamwirukanye ni mu kazi inde nyine uzamumenya ikindi harya uhembwa ngahe mpembwa amafaranga okay ntacyo ndabibona ndibuze kwibona nawe kuroba wishyizeho sibyo
umwe wibeshya gatoya akagira undi muntu hano muri kampani ubimenya yewe nuwo wita ngo ni umukuru wa rw'umugabo wanjye yaba na bobo yaba na yanike wenda tugize gutya tukabona zaza simbizi ntago mbizi kuko yera napfuye ntagazagaruka wabyumvise yego numba sibazo byinshi kuri yanike tuceceka ubyumve gutyo nzakwirukana hano ugende uri gucuruza iki inyanya cyangwa indagara cyangwa ubunyobwa ariko ndabizi ko umuntu ahembwa n'amafaranga menshi muyoresha ibitiyo nabyo ndashaka kubigabanya mwariteteshije murakabya akazi mukora ntago kangana n'amafaranga babahereza urumva birangana nuko iki okay ujye uhurucicitse ujye uhura umukobwa mwiza utagira ikintu navuga kibanga waganiriye n'umudamu mugenzi we sibyo yes nakumvisha nakubwiye ko ari isaha ebyiri bibe bigize gute nabikoresheje kuri email yawe yes akase keza akase I'm going to go to the house. I'm going to go to the company. Ubu ni ingaruka
ubu hari na byinshi byantaye cyangwa se mbwire papa aze abafashe nubwo nawe ataba yorohewe na business ziwe sanawe ko bari muri byinshi cyane rimwe ngo ari mu modoka ubundi ngo ari muri peteroli ubundi ngo biragwi ko yaza ngo bikore kandi niyaza kuba hari yakawaye ubu ngo ari kuza muri kampani akagira ikintu akora giye kumubwira rero azaze namwe barebe kuko ngewe rwose nakubeshye bimaze kundwaza n'imbaraga zanzanye hano sinza uzavuye byakumariye iki se byamaye uburambe ufite experience hano ariko nyine urebye nta bwenge ufite nk'ubwa bajeje ubundi ufite kabisa aya nayo nuko nta bwenge ufite ne urebye nyine ntago ari nk'ubwaba ari kuza ubu ngubu ngo ibaze kuri kubuje ikintu ngo watangiranye na Pupi Company ukabongera ngo nta bwenge ufite ari uhumbye kuba abantu bose ubakorere na manager ariko nakuye nk'umugore n'umwana ariko sinzi uko umugore n'umwana nicyo nakuye muri kampani cyane kandi nicyo mba wishimiye ndabishimira imana shaka se ari njye kurakarira nkabona mbuze uko mbigenza ubundi ubwo iwawe ku mugore wawe mubana gute tubanye neza ahubwo ejo bundi yagiye muzumva nyine mbabwiye ko ngiye kwibaruka n'undi mwana ari wa kabiri uzi gutera inda gusa lakini iki nzi bro ni ugutera inda gusa tu ugataha ushinkira umugore wawe nawe ubura byose bose wasese karama defu nawe uhari ndifuza ko uhagarara mu maguru ya defu niyo bitaba ijana ku ijana byibuze gerageza makumyabiri ku ijana unyere gukora icyo ushoboye nyina nawe uhari defu nawe uhari niwe nshaka gukora ibintu byabo rero mbabarira unyere gukora icyo ushoboye ejo nazo undi mukozi akagusimbuza ugasubira kuri te nagerageje uko nshoboye kugira ngo nze tubiganireho kubira na wamenya nimfata akaruhuko nshobora kugaruka basi se ujye gufata uyu mwanzuro mama wawe mwari mwavuganye papi nta muntu n'umwe nabwiye nta n'uwo nagishije inama njyewe ubwanjye naratekereje nireka mfate break cyangwa ngende burundu eko nina ntabwo ukwiriye kunyererana gutya ndabyumva pe iyo wafashe umwanzuro biragoye kugira ngo uhindure ariko please genda ubitekerezeho nimba uri buze kuganira na Bobo niba uri buze kuganira na mukecuru cyangwa muzehe ese wait Bobo aheruka kuza mu kazi waraza nyine arakora none se wowe kuki utamusaba mugafashanya akurikiza kora ibya bindi biri aho ngo ndabireba ngo ndabireba ejo ugasanga n'undi raporo ntabwo yizigize agira ikintu azikoraho are you sure ya kandi none n'imyanzuro ntabwo uri wifata ni mama wanyu uyifata aho gute se mama yinjira mu kazi ka company kandi sanswe se se ubwo ngo niwe nyirabyo niwe nyiri iki byose nimba rero ari uko Bobo ameze ndumva ahubwo ngomba kugaruka ariko wumve ko ino company unabyibuke wongere ubitekerezaho neza ino company ni ya mukuru wa musaza wawe naza agasanga ibintu byagiye habi uzungukire sengera hari ikintu yambaza hari inshingano yigezamo niyo nabikora nawe ndi kubikora nko gusavinga kampani yacu nyine mu gihe igeze mu bibazo ariko nta kintu yambaza gusa nyine ngomba kubikora nanabikorera umuryango twese hamwe kampani ni ya musaza wawe nyine wowe bitekerezeho neza nyine bishyire mu nyirabwenge bumve se musaza wawe naramukaje agasanga kampani yarahombye azabyakira cyangwa wowe uzamusobanurira iki kampani niye ntago ari iyanjye njyewe ibizayibaho byose ntago bindeba si ibyo ntago yabimbaza sinumva impamvu rero ukomeza kubinzana mu nta n'ikintu ushaka no gukomeza kumva kijyanye no kugaruka muri kampani wakwiranye ukafata inzima twemeze ntago nasubira inyuma bose baba rero unyere gukora icyo ushoboye nsabye 20 ngiye kugwa 40 kandi ubwo nkize haduyi ngiye gukorana imbaraga ntangire ngaragaza umusaruro undi wawe ninde Dave na duyi wawe bose none si wagenda atinya kubivuga rega Dave ba niwe twari duhanganye we twa kompetaga ni nyine urumva sinzi nimba mbivuze mu kirimi cyiza ariko nyine we ni nk'ahaduyi
ntengeza amahirwe aragiye ubungiye gukora umutima wanjye wose ga bose ba nagashara nyine kanje nako mba nkora ibishoboka ndebe ko mwakazamura dore ngiye no kugira n'abana babiri nyine nyande ko ari icyo mwashyiriraho urumva ngomba gukora cyane genda nyine izi mpapuro narinzanye nazo mubanze muzire genda umunsi mwiza bose genda nyine nawe umunsi mwiza ubundi ugiratekereza abantu umugore amafaranga nta kindi kintu kiri imbere cy'ucucu gusa reka nkubwire ibintu byose uri kumbwira bijyanye na kampani ntabwo nshaka kubyumva nta na kimwe birimo biramvunira ubusa bro naza agasanga yarangiritse ndako bindeba afite abazabibaza ntabwo ari njyewe kandi na papa nambona nicaye mu rugo icyumweru bibiri bitatu nawe azibwira icyo gukora ajye kuyireba uko bimeze kwanza sinca no gukomeza kubivuga mbabarira please cyose cyawe ni ikintu cyonyine nyine ikintu udashaka ntabwo nshukura kigushyiramo cyane rwose nimba mvuze oya I mean it nta kindi pe tubireke ibya kampani ikibazo cyawe ni kimwe cyonyine pe ikintu udashaka ntabwo umushoko yakigushyiraho cyane rwose cyane nimba mvuze wowe mba mvuze hoya nimba ari yego ni yego so rero kuri iyo sije ni oya ntabwo nshaka gukomeza kubyumvaho ariko nari mukumbeta kuko ntuza mu kazi ndaguhamagara ngo kingo ndaje umubwire mu kanya ahubwo nanditse kugiye kunyaga mbangira ikiza nagukundiye akazi nyine igihuzo ni uko wari wabivanze wowe gute wari wavanze amarangamutima akazi erega iyo hari ikintu kivuye hanze runaka ari igihe kibangamira amarangamutima y'umuntu rero byari byangoye kubimanaginga urabizi waba warushye waba ufite imbaraga waba wishimye wabaye always come to me kandi wahoraga uyiyenzaho mbwira ngo leave that shit aside I love you love you too iwanjye ntuzagira uruhukira shuri ok wow your skin is so soft shuri reka nawe wambaye amazi uzwi usigira isoni nyihera amazi mbabarira wamvugishije cyane uneye n'isoni mu mazi rero reka nkuzanira nta kibazo ashyushye akonje ashyushye mu gikombe kinini mu kirahure icyo nshaka ni amazi nkuzanira akabido wambaye amazi shuri uko ushaka mu gacupa nyine wowe specifiye uvuge ngo ndashaka amazi meza gutya ndashaka amazi mu gikombe atetse ashyushye genda okay genda uvome kuri robine genda uvome kuri robine nzonye ntabwo mu mazi ya robine uhita urwara ntibishoboka wowe mama amazi ibindi bireke sawa ona biti merci uyibona uri kurya umushyitsi atari kurya wowe ejo bundi ntiwariye wenyine njya he ntiwariye wenyine nari yigize nimba nawe ufite n'ibyo urya urya n'amabizo ugire ngo ukunsinze njya n'amabizo ntiwariye wenyine se sinisabire kugashyiramo igiti nta giti nashyiragamo barese umukobwa yashaka ubundi yashaka kuguha iyo bizo nari kumubuza ariko ubundi reka tuvuge ibintu tujya ibindi usigaye urwanira ikihe gihugu umuntu urenze ku rwego rwa mashinarizi he mu buhe buryo se ushobora kurenza kabisa mpande reka kuvugira mu migano umbwire n'undi ubundi nuko ngusubize hasi ubundi bikorohera bite ibikize ibiki binyorohera kuva mu rukundo rwo mu rundi ndakubona urishimye mpande si ubizi isi njyewe niremyemo ikintu bita amahoro singishaka ikintu kinesha umutwe singishaka siteresi ndabibona ahubwo urwo rukundo mbwira naguyemo ni uruhe ni uruhe rukundo kuziko
ibyanye na Berita bitameze neza uyu murangi na kumubyimbaze akira ku gaciri de nyuma yuko utandukanye na mushiki wanjye usimbukiye Benita ese ni ibyo ngo byo komeje kumbwira uca ku ruhande ahubwo nge byanangaje mane kumbwiza ukuri rero sibyo Benita ntabwo turi gukundana are kare de kuko tumaranye igihe ko nkozi nka nyine se unzi nkubeshya ko tumaranye igihe nari nakubeshya ntabwo muzu mbeshya ariko nkuzi nk'umuntu ufite yo smile ufite ikintu ivuze iyi smile rero ni iyo muceri uri mura naho mura ko Oh sheri. Ikankubaze kandi umbwize ukuri sibyo. Usiga yubahe. Ibyo nkubaza ntago ubyumva. Mba mu rugo. No wi sheri ntago urabizi ntankunda ibintu by'ingingimira wishaka kumbeshya. Maze iminsi nzaho wabaka sibyo warahari ariko ikigaragara ntago gihataha amakuru ndayafite isura cyo usanga ntiwasangamo ibintu byanjye ese urabona ndi igicucu oya ntakuri igicucu ntabwo uri kipe ese ni iki uri kumbisha udashaka kumbwira sheri nagukoreye iki mu byukuri nabaga ndi kwa mama nyine nataga kwa mama wangira rwaye niyo mpamvu nyine natatahaga hariya excuse me nabaga ndi kwa mama okay yamara ibintu uri gukina nabyo ntago bizi sheri ntago ngiye nagufosinga kumbwira ikibazo dufitanye sibyo nta kibazo dufitanye na to be honest nta kibazo se ko nta kintu ntagukoreye I know nicyo senda bibi basi niba ari niko sambwira mpinduke niba ari ikintu nagukoreye ariko mbwizwe ukuri nta kose mwufite ntacyo kimwankureye nta nikeneye guhinduka so what is wrong with you mbwira mbwizwe ukuri ibi byose reka kubanza hano buri munsi nta yindi mpamvu nuko warambrotse sinzi impamvu ntushaka kumbwira hari iki kibazo none se muri gupanga iki mane nyine babasha kunyizera basi sibyo reka ndakwizera no kumbwira ko mugunda ndakwizera nyine rero umva ibyo ndimo ndakubwira bari byo nyizera mu Benita nifite ibisanzwe sibyo reka mwana wa mama kugire nta kintu uri kuramira simvuga ngo Benita wenda ngo uraza kumuramira ndajya kumubwira iki n'iki byararangiye ntabwo ugikunda ndabizi yego reka kwirushya rero mbwira ngo nane bebe amurakundana reka nyinjye nanagushyigikira nyine washyigikira ndabizi sibyo niyo mpamvu ntakubeshye njye turi inshuti n'ishu n'ubushuti busanzwe kubera ko urabizi ko haratiresandukanye n'ibyacamo sibyo ariko urabizi ko njyewe niyo natandukana n'umuntu ntabwo nyine ngire y'urwango uranze ariko kumeza turi inshuti iyo purani b ni hatari ukuntu wagarutse muzimbabwe ni hatari kabisa Asimani ntabwo uri kumva ibyo ndi kukubwira. Kintu bwa mbere ndi buneye impera. Ese kumufata fata aho muri romance. Ubwo nawe nguruka gare ry'iminwa. Ya bintu iyo ukora kuri mushiki wanjye ndakabura mama. Ni ibipfunsi. Ndetse nakoze ibiki. Sheri wishaka kumbeshya sibyo. Okay, none se ubwa mbere nje ku kazi kawe it's a first time nange natumbuye none se iyo utaza kumburoka ibi byose biba biri kuba kuzi wawe si maje kabiri se so niki kibazo gihari sheri niki kibazo mbwiza ukuri nta kibazo gihari nta kibazo niki na kimwe okay
wowe uze kwicara witekerezeho utekereze n'ibi byose kuba nza kukureba ntago mba nabuze ibindi byo gukora sibyo nuko nyigufite ku mutima sheri nta kindi kandi nkeneye kumenya ikibazo dufitanye okay ikindi hani ndawukumbuye ndawukumbuye yes I miss you ndawukumbuye ya cyo kuzakundeba bo kandi nubu amarembo aracyakinguye sibyo harani wawe anytime you're welcome nisiko ngize amafite akazi buri weekend narage nkagira urumva ko umwana hani ntukabishyira akazi wajya kunamamagara ukavuyeho ntibikibaho arambrotse ibyo birambabaza ntugire ngo biri simple no ariko block umuntu mufitanye Okay, promise me this. Zaza kundeba ryari. Seriously ndagukumbuye. Okay? Okay, okay. Ndikandeba muri weekend ariko si. Se gifuga nandeba ntukinandeba nkambere. Nuko nari nuko nari nkukumbuye ndi gutinya wakora. Nyine bembwira uzaza kunsura ryari. Because I really miss you. I know, ariko. Aha. Bayina kintu cyabaye nta n'ikintu kirenze kiri hagati yanjye na mbere kandi. Cyabaye byabereye mu maso yanjye. Kibazo n'uko. Musa byose ngeze bishyigiki, nta kibazo dufitanye. Ndi proud yawe byumve neza. Ndakwishimiye kabisa. Ebana Dave ndakwishimiye n'ushaka no kujya gutita iyo ngizo ufata amashati mushu, muduka ugende wambara ugende bere musohoka n'ahantu hose. Man, I'm proud of you, man. Ariko urarinze. Mani ibintu bimeze nk'uri kunshinja ibintu bidahari. Se hari icyo utanyeretse kwereka. Mani Bera n'ubu ni ubucuti busanzwe. N'ubu ngubu aramutse aje hano n'ubundi washobora kwitwara kuriya njye nta kintu bintwaye. None se urabona hari ukuntu umuja mubari mu rukundo rw'umukobwa. Sibyo. Nka buriya mbaye ndi mu rukundo na wenda na n'undi muntu. Aho wakundi twakorana na Benita. Ntabwo nari kwemera ko yafataho kuriya. Akiyuzi kuri free nta muntu uri bufuhe nta muntu uri bugira ikibazo urambwiye ko umuntu akisanzuye narenza iki reka gusa nzagufasha buri kimwe cyose I'm proud of you man ntugire ubwoba umugabo agomba kumera nkawe ishuti ryanga kwitira inda yararicamo reka nta ryanze nta niyo nta n'irindi ndabibona ko nta ryanze Mane sinzi. Ari umuntu akamuzanye na kaje kabe. Aho gaje gatakurisha. Sha. Urumwa ataka. Ataka nana. Sha na vi cyakubwira mu nambara ndi kurwanira mu mutima. Yeah, please. Ngira ndagukumbuye seriously. Mbwira umunsi uzaza kunsura reka ndenza rero muri weekend narongiye ibintu byose nyine weekend ryari hari Saturday and Sunday okay Saturday cool kwa gatandatu nzaza okay kandi nzagutegereza sibyo yego kandi ntuzambeshye okay ntabwo nzakubeshya okay Okay, so kazi se ibiri kugenda. Akazi byo birajyana next part ubundi umwasi rwose akazi ndakamenyereye. Yeah.
Yeah, you know, I'm proud of you, Kandi. Thank you. Ndagushigikiye urabizi, sibyo kandi nzahora mbikora, okay? Always in there. So, reka nkureke ubwo. Reka, mfite ibintu byinshi byo gukora. Keep in touch, okay? Mm. Yeah. Akazi keza. Don't forget your grass. Yeah, thank you. Okay, bye. Bye. Ariko uno munsi ngo noneho wiriwe mu rugo rwawe gukira. Si biba by'abigeme noneho urabireba. Abiki? Nibyo by'abigeme. Abaki? Abigeme. Abigeme. Abigeme se kandi ni ibiki? Nabakobwa nyine. Nabawe. Ikirundi cya abigeme. Njya mbere ubyumvise wenda tamba. Ni ubwa mbere pe njyewe ujya unangaza. Ndabona uzajya kuvana n'amenya ikirundi. Uzakimenya n'ubundi aho gutegereje umugabo wo mu Rundi. Aha. Ntabwo se mama kuri ahubwo. Byanyemeze ko tubona Dave. Byanye na Dave. Byanye na Dave se uko byarangiye kera. Sure. Sha nyine urabizi. Byanjye nyine nawe tu ntabwo tukivugana. Wajyanaga ino nkuru yizi ko yari kandi nzi ko nta kintu butazi. Ubundi ikintu namaze kumenya kuri wowe ntakubaje nshonze ibintu umbwize ukuri. Niba ushaka kumbwiza ukuri. Undi se urajya umbwiza ukuri ku bijyanye n'iki? Ntimbwire icyo ushaka kumenya. Ibyo wari utanguye mu kanya uriko urambwira. Nkubwire nyine iki, nkubwire natandukanye na Dave ibyo urabizi, nkubwire ngo Kev agiye kugaruka ibyo urabizi, urajya umbwire. Mbwire ni impamvu bamuhebye kare. Ntabwo nashaka ko Kevaze asange mukundana na Dave. Kandi nanone ntabwo urabona ukuntu Dave byagoranye kugira ngo nawe dutandukanye. Byagoranye? Byagoranye gute se? Aha. Nana! Nana! Sura arimo. Mwiriwe. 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 Bitese. Ni byiza. Meze bitese. Meze neza. Nana arimo. Wapi? Nana uhari. Ko tutabamenyeze. Hey. Njye ni Kanina ndi umushuti wa Nana rero narinje kumureba. Aho yego. Okay. Nana rero nawuhari. Eh. Aratinda se basi. Ntabwo mbizi pe. Ntabwo mbizi. Ariko ni wowe Nyambo? Njye si ubwo nzi gute. Yego ni njyewe. Eh. Nana yigeze kukumbwiraho. Yihorere. Nihatari. Ariko se reka ndakubaze n'ubundi. Wari kubanza ukareka Dave mugakomeza mugakundana. Hama. Hama ni ukugenda ubyikuramo gake, hama Kevin yaza mukabona utandukana. Aho kureba igihe mwatandukanye. Reka nkubwire, ntabwo nshaka ko Kevin azaza asange nkifitanye ibibazo na Dave, icyo nicyo nanze. Aza asanga njye nawe byararangiye, ku buryo hatazagira n'ikibazo giteza hagati yanjye nawe. Ako si kamubaza ikibazo ahubwo. Ari Devo na Kevin ukundana. Iki ntabwo ari ikibazo waza kuba uko bisubiza. Bose mwarakundanye, ari Devo mwarakundanye, ari Kevin mwarakundanye. Njye na Devo byararangiye. Sinshaka no kubitekereza. Ako Devo bimbwire neza. Njye na Devo byararangiye. Ndabizi ko nawe yiyakiriye. Neza ubu baramutse ubonye undi mukobwa akayaterete na Devo byo gushimisha.
sarandi metamo nabamfite. Ngera Devu nago dukundana. Agomba nyine gukomeza ubuzima nibarinde ndi mukobwa bagatereta nese nakora iki? Sinabafata ari babiri. Ubwo nyine Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Sorry, je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je vais vous dire que vous avez un peu de temps. Nkubu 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 n